Ngo gusaba no gukwa kwizera Bernice ndetse na Udaye Mukaruwi berekeje mu rusengero gusezerana imbere y'Imana ndetse no kwambikana impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo rwabo rudashira. Iyo mpamvu mubona imiryango yose yabukereye tukaba twamaze kugera hano rero tubahaye ikaze imiryango migari mwiyumve mwikaze tudatinze reka twakira abaririmbyi baduha indirimbo imwe hanyuma tuze gukurikirana uko imihango iribuze gukurikirana abaririmbyi karibu muduhereze indirimbo imwe hanyuma turaza gufata umwanya wo kwakirana Imani ibahe umugisha. N'umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabi. Nanya babereka
murakoze cyane amen munyemerere n'ubundi sabe papa nuwe na mama nuwe sabe belize na mama belize utari ntabwo muhore hagati hanyuma musuhuzanye mubwirane ngo uyu munsi tubaye umuryango umwe abo bana bacu baraduhuje kandi umuryango w'abana bahuje ariko muzanga kugira ngo mufate ikagikorera abantu bawe no gushimira umuryango wawe mureke twese arashoboye kuko musuze rwose mbega byiza mwamukomera amashyaka kubaye twagera mu mazi gusa amen murakoze cyane yesu ashimwe ifatako turi kumwe nuko tubana mu mashyiga no muri izo mpundu twese ni kubura ahantu mera ariko munyemere mpere kuri rumwe ubundi ni wese ushoboye cyane yubuye ababyeyi bemeye gusezerana nawe na kwisi berlinsi ni ukuvuga ngo umwe mugiye kugira umuryango mugiye kubura none rero kuba ababyeyi bake ndi kubivuga bwa musuhuze papa wawe nuna nsa kumusuhuza musese ubwire nta sigaye unyumva kurange bakiye ngaho ngenda mu gice kumva icyo cyane ubwire ati ni wowe wemeye ko dusezerana none uyu munsi mbaye umugabo nuko nawe uri umugabo ahasigaye bayi papa ubwire ati bayi naje ngiye kubana n'uwanje papa uhita wikomereza rwose uje kwicara ikomereze rwose uje kwicara na mama we musezerere abantu bose bareba birarangiye rwose amen belize ngira ngo warangije gukopera enda nubwo utakoperaga mu ishuri njye nigeze gukoperaho gatoya ibyo byose wabibonye uyu ni umwanya wo kumbwira ngo nk'uko twabyemeranyijeho bayi ngiye kubana n'uwo nihitiyemo nziko mwankumburaga mwankundaga ariko nyine mubyihangane nge Berlise ntabo ni message uwo nguwo turamwamaganye mu izina rya Yesu murabinyemereye reka dusabe pare ase nk'uwigiye higeho gatoya hanyuma Louis mu izina ry'abandi basore bose mu izina ry'abandi bakobwa bose hindukira inyuma yawe suza aba basore n'aba bakobwa ugende ubabwira ngo mugende mu ntangira amatangazo aho muje mubabwire ngo Berlise niwe wenyine wanjye ubiyame ku mugaragaro rwose unababwira ngo nibwo bwa nyuma rwose naguhobeye ibindi ntibizongere hanyuma muhite musubira mu byicaro byanyu rwose burundu amen Berlise guhindukira biragoye ariko urabyihanganira no guhindukira gatoya hanyuma bakwegere ni umwanya wawe wa nyuma wo kubwira aba bahungu bose ubabwira ngo uzanyohereza message wese umuntu wa mbere uzayisoma ni Louis hanyuma ubabwira ngo ndabitangaje ku mugaragaro ndabibabwiye ku mugaragaro mugende mumbwirira abandi bose mubwire ngo uyu munsi nemeye kubana na Louis ubuzima bwanjye bwose abanga ryanje nkigira Louis atazi abakobwa bose n'ababahungu bose n'ababakobwa bakubwira ngo tujye mu biki tujye muri za pati babwire ngo ubu ngiye kuzirikwa nuntumira uzantumire na Louis nudakunda Louis tuzatandukana wihangane niyo uhindukira gatoya hanyuma mbasabe bakwegere kugira ngo bagusezere bwa nyuma kandi nabasabe namwe mu mutangira itangazo mubishire kuri social media mubabwire ati byarangiye kaka message wamwandikiraga nijoro mubwire ngo basi kwa heri ko mudakoma amashari ko ari kubasezera
Amen. Louis na Berlise hari na mare basigaye na bahamye ariko nkwibutse rino jambo nawe nkubwira rino jambo uko mwabonye bano bantu bose bagenda uko mwabonye ababyeyi banyu bagenda uko mwabonye inshuti zanyu zagenda ariko mwemera kubana mwembi mwubaka ubuzima bwanyu sintinya kubivuga ababyeyi bave mu buzima bwanyu inshuti zive mu buzima bwanyu ubuzima bwanyu ubu bwanyu mwembi umubona musigaye tuge kubasezeranya mwembi kugira ngo mwembi mwubake urugo rwanyu namwe muzagira bakomokaho n'abantu bakurikira amen mbasabe sabe Louis wegere imbere utere intambwe nka zingahe hanyuma mutwikurure uko sinshobora gusezeranya uwo ntazi neza nari kureba ushobora kuba wambeshe wenda narangiza akaza kuba ibindi hanyuma batwegeretse indahiro hano hafi nkwemerere niba koko ari we kandi umutima wawe utuje muduhoberere mubwire ngo ubuzima tubutangirire hano amen murakoze cyane pare na mare hari ndahiro bagiye kubereka bagiye kubahereza turahera kuri Louis murazamura ukuboko kw'iburyo hanyuma usome iyo ndahiro baragufatira mikrofone turuka hirya kugira ngo azamure ukuboko kw'iburyo bimworoheye yewe udahemuka Louis nemeye imbere y'Imana ishobora byose umwana n'umwuka wera ko nsezeranye na kwizera Bernice ngo mbere umugore nzamukunda nzamwubaha nzamwitangira nzubaha amabwiriza y'Imana agena imibereho y'abasedera murakoze cyane tugakomera Imana amashyi menshi cyane Berlise nawe fata iyo ndahiro niko kw'imoso ukuboko kw'iburyo kuzamure hanyuma urahira iyo ndahiro twese tubyumva njyewe kwizera Bernice nemeye imbere y'Imana ishobora byose umwana n'umwuka wera ko nsezeranye na udahemuka Louis ngo ambere umugabo nzamukunda nzamwubaha nzamwitangira nzubahiriza amabwiriza y'Imana agena imibereho y'abasezeranye murakoze cyane dukomere Imana amashyi menshi cyane mubake izo mpapuro reka nsabe banzanira impeta hano muzime hano yambegere Louis izi mpeta nazifanze sibyo ariko ndazipfundura nta kibazo ndebe niba ushobora kubona kumenya neza ya Berlise ngaho Berlise tora impeta ya Louis amen okay nibyo
Living Hotel, yeah. Okay. Murakoze cyane. Ubwo niba twibeshe, turibuze kubimenya. Tukareba uko kwambikana impeta. Ariko rero hari ikintu ushaka kubabwira. Umunsi Louis na Berlise bahuraga. Umunsi bagiranye isezerano bombi ryo kubana. Twese turi hano tabari bahari. Siko bimeze? Ayo makuru twese ntabwo tuyazi. Niba baraganiriye munsi y'igiti. Niba ubunyine ngira ngo abantu bakunda kuganirira muri hoteli sinzi niba ari nk'uko. Njyewe hoteli si cyane. Nijyamo gake gake. Umva guturuka mu giturage ntabwo biba byoroshe. Ariko hano mwaganiririye. Mwenyi mwicaranye. Hari amagambo yo ku mutima mwabwira. Ndashaka ngo muvuge. Mwambikana impeta. Turahira kuri Louis. Ramufata ukuboko kw'imoso uzuru aho yambara rupeta uzamure abantu bose bareba n'abagufashije mu kitabo gato umufashije yo mbere hanyuma Louis uravuga ngo nkwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ko ya magambo wamusezeranyije mwembi nta bandi bantu bahari iyi ndahiro mwarahiye ni iyitorero ariko ndifuza ko murahira indahiro yanyu ivuye ku mutima wanyu ijambo runaka wifuza kumusezera niba mwabiteguye sava niba mutabiteguye muzi uko muri buze kubigenda kandi ndifuza ko mbyukuri mubwira na rya jambo ryari ku mutima rirya ryawe Ambasabe ndabona basiteguye ari ndahiro ya Louis Belize iyi ni wowe iteguye iri ntabibwirijwe n'itorero reka natwe dutega amatwi twumve ibyo basezeranye wa munsi babyemera tudahari sibyo mbona wifunze cyane ra niye wenyine reka twumve ibyo basezeranye kwizera Bernice ntabwo turi kumva zamurijwe uvuge nk'iri ryanje kwizera Bernice mwambitiye impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda ngusezeranyije kugukunda mu byiza no mu bibi waba muzima cyangwa urwaye ni wowe mukunzi wanjye kumbi ubuzima bwanjye bwose sikaje ku isi umukristo nzagukunda kandi nkwiteho muri iki uko ijambo ry'imana ribintegeka ndagukunda murakoze cyane hanyuma iyo ndahiro y'imuhe ihe iyo ni ya Berlise ni ugomba kuyibika Berlise yifate hanyuma yizinge iherezo y'ibigufashe nyoherese ibigufashe arayikubikira neza ngaho zamuruka kuboko kwe bimoso hanyuma umwambike yonze zamuruka kuboko twese tubireba muri ibyo mwarebye aravuga ngo bose babireba uzashima imana icyubahiro cyayo kiye babireba dimar chubero haleluya Berlise umwanya usigaye n'uwawe
inshuti yanjye udahemuka Louis wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda ngusezeranyije kugukunda ndetse no kukubaha kuko ari we mahitamo y'ubuzima bwanjye ngusezeranyije kuzakubera umugore wasengeye kandi nkagufata ukuboko tukazegerana mu bwami bwo mu ijuru naragukunze ndagukunda kandi nzahora ngukunda ubuzima bwanjye bwose uri imana imana yampaye ndagukunda murakoze cyane yimuhereze yimuhe wiyimuzingira yimuhe niwe wenyine ugomba kumenya uko yibikira muhereze yampeta ye muzamura ukuboko kwe kw'iburyo hanyuma umwambike iyo mpeta dukomere imana amashyi menshi cyane dukomere imana amashyi menshi cyane oya rwose aho nimushaka muhatinde nta kibazo muhatinde muhumviriza mubwirane na n'ibiri ku mutima thank you my god thank you today and I'll thank you tomorrow for your love thank you my god oh man I thank you today thank you my god thank you today and I'll thank you tomorrow for your love thank you my god oh man I thank you today today and I'll thank you tomorrow for your love thank you my lord oh man I'll thank you today io mana do sengira come ye sengira come ye mi mani tahura guseruka itabura guseruka imana dusengira komeye dusengira komeye imana itabura guseruka Belize numuvuga nabi kuri made witwa nde mama Kelia okay unyanganire n'iryo numuvuga nutinyuka umunsi umwe ukabwira undi muntu uwo ari we wese wera waruguru ukamubwira intege nke za Louis uwo muntu ntazongera kubaha Louis uwo muntu ntazongera gukunda Louis reka nkubwire Berlis umuryango wanyu wose ntukunda Louis buriya n'ubu bagushigikiye kubera wewe bazakunda Louis kubera wewe bazaharuha agaciro kubera wewe bazubaha Louis kubera wewe n'umuvuga amagambo mezi wanyu n'umwubaka iwanyu n'umuvuga ko ari intwari n'umuvuga ko akomeye abo iwabo ntawe uzamutinyuka kandi bazaza kandi babahereza agaciro Louis n'ubikora the same niko bizagenda ariko nutangira kuganira na bene nyoko n'abandi n'inshuti ukabwira ngo abagore b'iki gihe disi bazahita bamwanga ku buryo batazamukunda nari mwari mwabimenye so murakoze cyane Louis I bless you we love you we are here to celebrate your family today mani maherezo umugisha ntabwo nabwirizaga n'inama natangaga kandi ndizera yuko muzasizirikana nkuko tuzakomeza kugenda tubikora reka mbasabe n'ubundi ko mugeje uri hanyuma hari igitabo cyacu muri buze gusinyamo muhaguruke Yesu tukuhaye subahiro kandi turembeza kuri umwami
ukibyo wakoze irabyemeza natwe turi hano kubisingirintahe abatakuzi bose bamenye ko nta yindi mana iriho n'abari twe dufatiye umwanya tubagezeho kwimana tubagezeho seritifika yabo muzogera kucu yabavuzeho muzogera nenga imana tubaherekeza bagenda Jesus is my is my is my Mushobora kwisohokera nta kibazo
Jesus is mine, he's mine, he's mine forevermore. Jesus is mine, oh mine, mine forevermore. Jesus is mine, he's mine, mine forevermore. Jesus is mine, he's mine, mine forevermore. Batashye ubukwe bwa Bernice ndetse na Louis, hanyuma hano duhuye n'umusore mwiza cyane, n'umusore koko. Uraho neza? Uraho neza. Mwatangiye mwibwira abantu badukurikiye kuri Crane Entertainment. Okay, ni Kazungu cyangwa Nepo cyangwa Ale. Rero uyu ni umuntu mwamenyere mu mafilimi atandukanye hano mu Rwanda, yakunzwe cyane nka Papa Savase, buri koko umuturanyi. Tukaba duhuriye muri ubu bukwe bwa Louis na Bernice. Waje kuruhe ruhande? Naje nk'umvumbyi impande zombi, urumva ndagejeje, urumva mu gusabana nagiye ku mukobwa. Uyu munsi rero ngiye kwa Ruhi kugira ngo impande zose nzivumbeho neza. Nde muntu muziranye cyane muri ubu bukwe? Okay, Louis turaziranye kuva kera, dukorana muri Seburikoko no muri Papa Sava no mu yandi mafilimi atandukanye. So rero urumva nise nawe turaziranye, just friend, urumva ko hose ndisanga. Umenya ko Louis na Bernice bafite ubukwe, bazakora ubukwe, wabyaye kwasuza. Rero nshuti bakunzi, mukomeje gukurikirana ibiganiro bitandukanye turi kubagezaho. Rero nk'uko nabibabwiye mbere, turi mu bukwe bwa Bernice Kwizera ndetse na Louis Udahemuka. Aha rero tumaze gufata amafoto y'urwibutso ku mpande zombi, kuri famiye y'umuhungu ndetse n'umukobwa. Hanyuma tukaba tugiye kwiyakira, tugiye muri reception, tukaba tugira ngo dukomeze tubereke ukuntu ibirori byifashe, ukuntu bimeze. Ikaze, dukomezanye.
Uwihore. Karame kabi. Gracias. Karame. Waza ya ziwaji. Mamo ya Mungu. Ni wanyari kono kuna habonyi. Ibyo ni wowe bivuze. Mumushimire. Ati ageze ibugibwa. Biraryoshye n'ukuri. Nuko. Maze rero sindi bwirirwe nkugora. Ngongeramo birahari nabibonye. Wabibonye. Byageze n'imbere yanjye. Ariko kugira ngo nze gutuza. Wagiye unsaba. Igihe wahereye unsaba naraguhaye. Ngaho wakebo kaji wa mugarura rero. Nawe ugira uhakwe. Nagiye kirageze. Sinahatswe gato. Nawe ugira uhakwe. Najya nakubona enda kre ndabona ntibagicari yaje sha mutwaza ntwaza mwana wanjye jyana mu rugo ko gukomeza kuvugana imitwa suko se tukiraha rero ubuki nweyeho buraryoshye nanze gukomeza kwiharira kugira ngo tuze gusangiza n'abandi ubwo muheruka iwacu rero mwaraje turabakira inyaruguru muranyurwa uratubwira hasigaye n'ahanyu reka ho kuba hacu rero haba hatwembi hatwembi yego amaye Beri igire jurusha ni muririmbe ka karirimbo rega ka gasezera ndamujyanye ni muririmbe ye wabyubishe ko nyaruguru twahageze mwageze waje dusaba umugeni rero umugeni ntitwari kumukwima kuko uri umuryango kandi dusanzwe dukingirana udusaba Berise nguyu muraho ma sindi bube nka baba ndi ngo dore nta nkova afite nzi ko mutazitira gusa barabikubwiye ubu nta gahinda afite yari kuba misi uyu mwaka ariko ibyo byose arabihindura ku bwanyu yabihinduye ku bwanyu yakunze umuryango rero yatariki rero yabyabindi byose twakunyurujemo ukabinyuramo ukabirenga ngiyi nguyu Berise twaguhekeye nguyu ndamugushyikirije kwize turagutanze rero
ubaye umugore sindi bugutoze kubahura bisanganywe sindi bukubwira uko uzafata umugabo banya gusengye barabikubwiye uragiye ubaye undi ntabwo uzongera kwinjira muri cya cyumba wararagamo cyabaye cy'abandi ubu ngubu ugiye kujyurana n'undi muntu wanabirahiye mu rusengero ubu wabaye rero undi muntu kuko ugiye guhura n'undi muntu ntabwo ukiri wa wundi wari uwiyizi kuko wari uzi ntunterera umwana ubwoba ntabwo ndi kumutera ubwoba nagira ngo ibyo nibyo tubatoza yego kandi ubwo ngubwo aho araza afite ubwoba nawe uraba umumara nuko umukobwa rero wacu Garasiane turamuguhaye murakagira imana ku mugaragaro Belize turagutanze ushushanya umwuka wera cyangwa se ibyo bita roho mutagatifu ukomeze indangururamajwi usobanurira abanyakinyaga iby'iwacu Nyaruguru nagira ngo rero nisabire rubaze kumuhereza urutamyi bamuhereze umushyo ari imyaka babyita ngo ni icyuma nabyo ntacyo bitwaye ngo ni kuto mucishemo muzenguruke ntabwo ari ukwigana isi ntabwo ari ugutara isereri ni ukugira ngo basangire imisango dusa byose byasobanutse ubundi niduhuza inseko nyagasani usabagirana icyane rwose abari aha rero nimba ari ukurambirwa amashyi tuyagure mukoma amashyi mukuri n'umugeni byose bigende neza arakana hariya kabagenda impande uriya batabizi uriya ni marayika rero uriya ni marayika murinzi uriya rero niwe mugeni w'ahazaza mu myaka 20 iri imbere uriya aritegereza amabwiriza nimba azaba ameze uko ameze ubu ngubu ntawamenya mu myaka 20 hari igihe itegeko rizaba ryemera 15 cyangwa se 30 bitewe na situwasiyo uwihoreye karame garasiya uraza kunyihanganira iby'ibyubahiro nabivuyemo oya nabyumvishe kandi iyo uri umuhanzi ni mama y'imana umutima ugumye ushyugumbwa kubara amagambo bikamera nko kubara utubuye reka cyari icyo gihe reka rero tugire inama uwihoreye yabyumvise nta mpamvu y'uko ari akorana n'ikofiye nagira ngo bafungure ingengo nziza ni ingengo yatazwe imyaka 600 yatazwe na Yohana Batista irindira yuko Bernice agera muri uyu muryango kugira ngo tuyimwakirize mubyeyi n'itegeka Garasiyani n'ubundi nturambike mikoro uhatse umwe barakora na data buja ni ingengo yanditse ngo heveni ubwo ni mu ijuru bivuze ngo ni ijuru hafi y'abaryize ipfundi bivuga ngo pfunyopfunyo nabi n'ubwo turyoha nanjye ndababwira ntituryoha cyane mu madovize singezi wawe rero ya madovize ndayabona uranyakira ukabyara nta cyayi wabonye igisakura hanyuma hariya za mata sosi hano hino urenze gasarenda winjira se za kitabu naho nahabonye n'ubururu ndahabonye usigaye ahari mu rwanda oya Nyaruguru iriya mu majyaruguru murahari hari burya rero hari ibindi twa bijya bihaba bita imbere abageni impombo ariko ubu ngo zabaye kibura bazabakoresha amashaza n'agatoki cyangwa n'uturayi kugira ngo hatagira usohora umwuka iyo ngiyo oya bagenda babisanisha mu mpugu za mbere hanyuma urubyaro rukabura karame ariko ubu twageze iwanyu rero umere uwo muhungu ruguririyo
haruguru ya irunga niwe uhagarariye Berenice reka tumuhe nawe yivuga imyato uretse ngo atange itangazo Zagukunda kugeza gupfa tuzimanira karamata na kizadutandukanya wowe wanjye mukunzi wanjye shenana yambaye wanjye wanjye shenawe shenana yakuma iruhande rwawe niwe nzibera buri birungu iri ni isezerano ry'urukundo rudashira urukundo rwawe kandi umusore wanjye forever and ever
umugisha kugira inshuti magara nawe. Ni wowe nzi kurusha undi wese, uri umwizerwa cyane rubavu rwanjye, wowe wanjye mukunzi wanjye, wanjye wawe gukunda kwanjye haba nyakubwanjye, wowe wanjye, wowe wanjye, wowe wanjye, wanjye wawe nshimye Imana nyakubwanjye. Iruhande rwawe niho nzibera, urindi kuku isezerano y'urukundo rudashira, urukundo rwanjye nuwawe, umunezero wanjye nuwawe, come every day if you wanna see me, I'm here to stay, I will never leave you. Freak wave.